tugiye kuganira ijambo ry'Imana mu mwanya Imana iduhaye, kandi ishimwe ko imvura itatubujije tukaza iminyago y'uyu munsi kugira ngo tuyifate mu izina rya Yesu. Ibyahishuriwe Yohana ni igice cya 4 umurongo wa mbere. Haravuga ngo hanyuma y'ibyo ngiye kubona mbona mu ijuru urugi rukinguye, kandi numva rya jwi nabanje kumva rivugana nanjye rimeze nk'iry'impanda, rimbwira riti zamuka uze hano nkwereke ibikwiye kuzabaho hanyuma y'ibyo. Muri ako kanya mba mu mwuka, nuko mbona intebe y'ubwami iteretswe mu ijuru, mbona n'uyicayeho. Wari uyicaye yasaga n'ibuye ryitwa yasipi n'iryitwa sarodiyo, kandi umukororombya wari ugose iyo ntebe usa na simaragido. Tuvuge amen. Kuzamuka ukagera ahandi hantu, kuzamuka ukagera mu rundi rwego, kuzamuka ugakura ukarenga aho wari uri. Ibyo ni ibintu bikomeye. Rimwe na rimwe njya nibaza ati abizera bakizwa, aya makuru barayazi ko gukizwa atari uguhera ahantu hamwe. Bishobotse ushobora kuharara cyangwa ukahamara icyumweru, ariko nyuma y'icyo cyumweru ukimuka ukahava ukajya ahandi. No gukizwa honyine ni urundi rwego uba wagiyemo. Twakijijwe hari aho tuvuye twisanga ahandi hantu, kandi hariho n'ahandi Imana ishaka ko tugomba kugera. Nta Mana yishimira kubona umuntu waheze ahantu hamwe, ni ikosa ku Mana rwose. N'imbaraga se yabuze ngo ikugeze ahandi hantu, ni ubushobozi bwayishiranye se? Ifite imbaraga zirenze iz'abantu bazi n'izo bate, nta n'uwazivuga, ntawe. Paul yavuze ngo tumenyeho agace, tunavuze n'agace. Ibya Yesu biri ku rwego rutazwi. Rero kuzamura ababishaka kukugeza ahandi hantu biramworoheye rwose, ariko agira ikintu kimwe kitajya kimwemerera ko yabikora ku muntu. Mu gihe cyose umuntu ataragira amahitamo yo kubishaka, biragoye ko Imana hari aho yakugeza. Ibintu utarahitamo, ibintu utararota, ibintu utariyaturaho, biragoye kuzabyisangamo. Nubwo Imana ibishoboye, ariko itegereza kujyana nawe muri ibyo bintu. Abageze ahakomeye ni amahitamo yabo, habe no gukizwa ni amahitamo y'umuntu. Aba bene wacu badakijijwe nuko batabihisemo. Reka mabwire ko agakiza ari akabaremwe bose. Nta n'umwe mu bari ku isi wabyawe waremwe udafite agakiza, ariko agakiza gafite agaciro, kanahinduye ababihisemo. Ariko abatarabihisemo karahari, ariko ntibagafite. Ubwo rero iyo ushaka rero kujya mu rundi rwego, iyo ushaka kugera ahandi hantu, biragusaba kubihitamo, biragusaba kubyemera, biranagusaba ikiguzi. Niba hari ikiguzi bisaba, ugomba kucemera uko byagenda kose. Ugomba kucemera. Iyo ucanze ntaho ujya, ariko iyo ucemeye ibyanga bikunda biremera. Imana ishimwe ko nasanze ari ibimuhe muganira. Ndabyumva cyane. Gusukuye ko ndeba imiterere y'abakizwa b'iki gihe n'imisengere y'abakristo bubu, nareba n'iy'abasenze mbere nkabona biratandukanye. Ukabona biratandukanyeho
kabisa. Icyo nayo mbivugiye ni iki, imisengere y'iki gihe n'uburyo ubona abakristo badakura ngo bazamuke cyane, ubone hari imbaraga z'abana b'Imana. Mbabwiza ukuri, abakristo n'abizera turi ubwoko butazwi ariko bukomeye, nubwo uyu munsi butarakomera ngo bube icyo Imana ishaka. Ariko ndababwiza ukuri, nta Yesu uzagaruka itorero ritaraba icyo Imana yashatse ko rizaba muri iyi si. Ari wabivuze neza, iwe aravuga ngo itorero ribona nk'intare isinziriye iri muri koma. Noneho ejo bundi njya gutungurwa no kureba kuri televiziyo abazungu. Uzi ko abazungu bazivura mu maparike cyangwa baja kuzireba, bashaka kuyinyuruza bakayiba. Ariko kugira ngo bayibe, baza mu tudege hejuru bakayirasa inshinge, bayirasa rwa rushinge igahita itakaza imbaraga n'ubwenge, igasa n'ipfuye. Ariko ni anesthesi bayiteye, ntabwo yapfuye. Bagahita baza bakagenda gahoro, nubwo bazi ko bayiteye, ariko ntibapfa kuza gutya gusa, bagenda gahoro gahoro. Dushobora kuba tutayihamije neza, ikatureka twayegera, abagore n'abana bakaduheruka igihe twabasezeye. Kubw'iyo mpamvu bagenda gahoro, hakabanza umwe akayigeraho, yahagera akayizenguruka, akabona agakoraho, akabona ntishaganya, n'abandi bagahita baza. Ariko bagasiga umwe muri ya ndege agakomeza yakije, abandi nabo bagakora ibyo bakora, kandi biri mu minota batarenza. Baza umwanya uru rushinge ruyifashe, nimba ari iminota 30 ni 30. Ibyo bakora ni mu minota 27. 3 niyo kwiruka bahunga basubira muri ya ndege yabo, isigara ihaguruka, nibareba isange kera bagezeyo. Umuhanga rero avuga ngo itorero nuko rimeze nk'intare iri muri koma, ariko ntiyapfuye, irabona n'inzima. Tumaze igihe dusinzirijwe, ariko dufite ibyiringiro byo gukanguka. Umunsi itorero ryahagaze, aka gace kose kazabimenya, bazamenya ko intare yabyutse mu izina rya Yesu. Ndanabyemera cyane ko birivuga ko Kristo ari intare yo mu muryango wa Yuda. None se tubazanye, hari aho mwigeze mwumva mu mateka y'isi ko hari intare yaba yarabyaye ihene? Ntaho ndumva, nta n'ibyo ndabona ko hari intare yagiye kubyara bagasanga yabyaye injangwe. Ntibibaho. Umwana w'intare avuka ari intare. None turi abana b'iki? B'Imana isumba byose, muri Kristo akaba intare. Icyo iyo ubyizera uko niko bikubaho. Abantu bakubona nk'umuntu usanzwe, ariko isi y'umwijima ikabona n'intare iri kugenda iremera, bakabona igeze mu mujyi, ntibashobora. Ikindi nkundira ibyo, iyo twabibaye, nuko naje kumenya neza amateka y'intare. Iyo intare yinjiye mu ishamba, ikora ikintu kimwe, ipfa kuryinjiramo gato, ihita yivuga rimwe, ikamenyesha utunyamaswa twose, ari inzovu, ari imbogo, ari inkende, ari bwose, bugahita buvuga ngo mwabyumvise, intare iratwinjiranye. Iyo bimeze uko, buja guca byose byasohotse byayisigiye ishamba, intare igasigaramo yonyine. Harageze kuba mu muryango, ukaba mu rugo, haganje imbaraga z'Imana, izindi mbaraga zose zikaburirwa irengero. Nimumvugire ngo haleluya.
ibyo biremera niko byubatse kugira ngo ibi bibe ni amahitamo y'umuntu. Icya kabiri ni ukubimenya, kumenya ngo sindi usanzwe. Iyo wigize usanzwe uba wenyine, ariko iyo wamaze ikindi namenye gituma abakizwa benshi batazamuka cyane, nuko usanga bose bazi ko Imana ihambaye, agaciro kayo barakazi, ariko igitangaza kabo barakayobeye. Deja aha byapfuye, biba byapfuye. Sinzi ko ari igitabo cy'abashaka cyangwa nanditse cy'abatarashaka. Nigeze kubwira abakobwa umunsi umwe konferanse yabo, gusa abakobwa duhurira restoration. Ndavuga ati abakobwa ni benshi muri uyu mujyi, mbona bagiye kuyuzura neza. Bene uko turaganira, ndababwira ati murabizi, iyo wizera Imana, iyo wizera Imana, ubwo twaganiraga nabo mu bidindiza urushako n'ibigira gute ibintu biri, ndabwira ati iyo wizera Imana ariko ukabaho utariyizera wowe, biragoye ko ibyo bintu bikubaho. Kugira ngo ibintu by'Imana bishoboke nuko uyizerayo, kuyizera bikagaruka bikaguhesha agaciro, kuko bituma nawe wigirira icyizere, bigatuma ibyo ushaka kugeraho byemera, kuko noneho ntukiri wenyine, ni wowe ucometsemo imbaraga z'iyo wizera. Ku bintu byose nuko bigomba kumera. Tumenye gukomera kw'Imana, ubuhangange bw'Imana, uhita ubona icyo turi cyo natwe. Iyo ukimenye, menya ko uyu muntu amateka ye yahinduka umwanya uwo ari wo wose. Ikindi namenye kibifungura ni ukwiyemeza gushaka Imana ku rwego rudasanzwe. Abakizwa bubu bafite intege nke ntazi iyo zavuye. Iby'Imana babigendamo gahoro gahoro. Nanabemeye mwebwe, bishoboke ko mwebwe mugeze ku rwego rw'amababa rwo gutumbagira. Iyo babonye izuba ryinshi, iyo babonye imvura nyinshi, iyo babonye impamvu ibabuza gusenga, ahita bireka yumva afite akamorari. Ariko ndibuka twe dushaka amaso y'Imana, imvura yeregwa inkuba zigakubita, ukanyagirwa, tukaroha tukanyura mu nzuzi zuzuye ziri kunyura nko hejuru y'inzu. Byaba ngombwa mukananirwa mukarara hakuno mu gishanga mukagipfukamamo. Ndavuga ati iyi ni sawa, bitwongereye aho dusengera n'Imana ibone ko ibintu byakomeye. Nta kintu na kimwe nigeze mbona caduhagarika kujya gusenga ngo habaye ikintu runaka, ntaco nzi. Iyo wavuga ngo hari amasengesho mwiyirize duterane, ariko Mana nararambe bizaba ryari ngo dutangire, hakabiga bitangira abandi bataragiye bakazagusangayo. Ndibuka kugira ngo Imana iduhe imbaraga zayo, turashaka imbaraga z'Imana kugeza ubwo ubumana bwa Kristo buzajya butugaragaraho. Byagenze gute? Ndibuka ko twapfukamaga amasaha 8. Amasaha 8 ntawuhagurutse, duhamagara ubwiza itwiyereke. Mana yanjye, twabona biratinze kigira ati dupfukame mu ruzi, tukarupfukamamo, amazi atugera aha, ngo ariho Imana iduha imbaraga zayo. Abubu niyo babaye nk'abahanyanyazaho ngo basenge, wenda niyo hari utubazo twabaye nk'utuzi, udukirize n'utundi tuntu, baba nk'abagerageza. Nigeze kujya ku misozi imwe basengeraho mu Rwanda, abasengeraho mbona ni benshi bari gusenga, bavuga ibi bavuga none abonegereye, nti ni ibiki muri gusengera iki tubafasheho? Mana yanjye, Mana yanjye, ndetse abantu uti bwa mbere namaze imyaka 10 dusenga, duhamagara Imana ngo twiyereke tukubone, vuga twumve, duha impano izi tukazandika, maze kugera kuri 3, nkeneye 5, nkeneye 7, nkeneye imbuto
ibyo imyaka 10 ari ibyo, ntarasengera urufaranga, ntarasengera urukweto, ntarasengera umwenda. 90 nimba ari n'umunani, nimba ari n'umunani gukirangira nibwo naje mu Rwanda, sanga bene wacu ari Inyamirambo baje na 5 bari mu bakuru banjye, ngo mpagere sanga bagira ibitaramo by'ataramo. Twinjira mu gitaramo, noneho babona umuntu uje afite impano bene zijya utabasha kujera. Aravuga ati wahaje umunyamasengesho n'umuririmbyi n'umuvugabutumwa byose arabikora, reka adutaramishe. Kavuga ati ngahe nimuvuga ibyifuzo. Narumiwe, bamwe bagahita bambwira ngo nukuri ngo imupfuko w'amakara, ngo abandi bakavuga ngo stoke ngo byagize gute. Nukavuga ati ngahindukira na mukuru wanjye, baza basengera amakara gute? Iyo stoke bavuga ni igiki? Benuko niho natangiye kubona Imana itinduma mu Burundi. 2 njya mu Burundi, ngezeho nsanga nugusenga wari ugasengera n'inkoko, ukarubasengera n'inkwavu, ibintu byose ibintu bene ibyo. Ndavuga ati aya masengesho avura aya ntiyorosha, ngahe nyumve ntayo narinzi beno, kubera ko twe wahamagaraga Imana ngo ngwinube muri twe. Imana yamanuka, ibindi bikikora, ibindi bikizana, tutarinze dusenga. Buriya ibyaremwe byose byubaha nyirabyo. Iyo nyirabyo yahageze, aha njya ndeba uzarebe mu mateka y'abami aho umwami yajyaga, ibikomangoma byose niyo, umutekano wose niyo, ubutunzi bwose niyo bujya. Mumanura Imana murebe ko ibindi bitazizana. Turahari tuvuge haleluya. Nkunda kubwira abantu ibi, mushumba yambwiye topic, ndavuga ati Imana ushimwe we. Dushimwe. Henshi bakunda gutanga topic zikangora, ngashaka aho nyihera Mana we. Ukumva yamyazana gusa nyine ni topic ihura ijyana n'ibidukikije. Topic yurirana ariko kumva mu isi y'umwuka ndirimo. Ariko kuvuga ngo zamuka Yohana we, zamuka uze hano nkwereke. Iyo ni dimansiyo yo mu mwuka, ahabera bazamuka bakaja guhura n'ubwiza bw'Imana, bakajya bareba isi bayifiteho autorite. Birapfira he abakizwa bose bo muri Afurika, reka mvuga bo majority, iyo basenga 70% basengera ibidukikije, 30% niho basengera ibinyamwuka. Iyo bimeze uko musubirizwa kuri 30%, musubirizwa kuri 30%, kubera ko mwasabiye ibi byinaha kuri 70%. Icyo gihe usanga nta mbaraga z'Imana, nta bumana mwasabye muri gutyo. Icyo gihe gusubizwa biri hasi cyane. Ariko iyo abantu basenga 70% barasaba ibinyamwuka, barashaka Imana, barashaka kubaho kwayo, aba basubizwa ku bibazo by'umubiri n'ubutaka, basubizwa kuri 70%. Urabitekereza kuzabisengera ugasubizwa utarasenga. Urahamagara bikitaba, ufite imbaraga zibyemeza zikonvenga. Ariko iyo wasengeye ibibindi cyane kurenza gushaka mu maso y'Imana, haba hari ikibazo. Icyambere, ntushaka gusengera utumasa, uduhene, imirima, ngusengere udufaranga, ngusengere ibiki, ngo numara ayo masengesho y'ibyo ngo atumuzamuka mu kirere cy'umwuka ngo byemere ntibibaho. Muzakurikira amasengesho ya Mose, 8 gusa yasenze mu buzima. Amasengesho ane ntarimo ikintu na kimwe cy'ikinyamubiri, nta kirimo. Sengesho rya mbere
yabwiye Imana ngo uba unyibwire menyu amazina, sinshobora gukurikira ngo ngendane n'uwo ntazi nuko yitwa. Noneho uranantumye ngo nje muri bene wacu, nishika mbabwire ngo uri igiki. Nyibwira nutanyibwira sitahonjya kandi simbabwira. Imana ati kwibwire nti Imana irayapasura yose imbere ye. Ariko wamana iramubwira ati nico hagaranya kubwire, nitwa ndiho, ubabwire ngo nduwo ndiwe. Aha, uvuze ngo witwa nde, ubabwire ngo nitwa ndiho. Bivuga ngo ndahari mu bibazo bya Egiputa, ndahari mushonje, ndiho murwaye, ndiho mwageze ku nyanja, ndiho mwabuze amazi, ndiho. Ni izina rijyanye n'umurimo, aho muzaba mugeze hose ujye umenya ngo ndiho. Mose ati vraiment ndarimenya iryo ryo, ndabaturitsa ndababwira. Imana toke bukeye yabona, Imana ibona Mose aragarutse. Kugarutse, Mana ngiye kugusenga uyu munsi, urasaba iki? Nyereka ukusa, sinzavuga izina ntazi nyiraryo. Nimba wirabura mbabwire ngo irirabura, nimba wera mvuge, nimba uri inzo ukusa uku nyiyereka nkubone ngo ageraho. Iramubwira ati noneho wasaze, nta muntu uransaba iryo sengesho kuva niswe Imana ngo ndebe. Mose ati nkurebe ntakubonye simva. Abazi gusenga nk'uko bameze, ndibuka mbwira Imana ngo naje mu butayu mu ishamba ngenyine, nari maze nk'ukwezi ninjiye mu itsinda ry'abasenga, naje ninjiye mu by'agakiza, nari umwana wa pasitori wa gatatu, ariko kubera kujya mu bintu byo gukina imipira n'amatsinda y'abakongore, bakatubesha kugira ngo dutsinde ari uko tugomba kuba twanyweye utuyoga, ndetse bagashiraho n'utuntu tw'itabi ngo niyo biduha morale. Ndibuka umunsi wa mbere nanyweyeho utuyoga ngo niho nkina neza. Sinababesha, narinze mva mu kibuga ndakubise n'umupira umwe, kuko barakubitaga umupira waza agahita haza imipira itatu. Simenye ngo nakubise iki, simenye ngo naretse iki. Nibyo kubera ibyo nsanga nataye ibyo kuba mu bintu by'Imana cyane, kuko papa ameze. Papa yari umunyarivayivo na mama b'urwego rwo hejuru bakomeye cyane, basenga, abahanuzi b'abashumba, bahinduye agace kose karimo abakatolike, baragahindura n'insengero, bahita bahindura amazina y'insengero kuko barimo bose bahindutse. Navutse bavuye mu ivugabutumwa ry'imyaka 2. Sokuru yarabambuye abana babo 2, aravuga ngo nabonye mwarasaze, nimugende musare mwenyine, byibura nzasigara nabuzukuru. Arababambura ngaba bakureho, baravuga to kuko nta mwana, twigendere twatse umuriro mwisi. Baragenda, nyuma y'imyaka 2 bagarutse, niho navutse. Bene uko tubikuriramwo, ari uko ari abantu mbiriro, bene ibyo bikomeye cyane bitaramo. Papa ari umuririmbyi, nibyo byatwandukiriye. Abana be bose bararirimba kuko nawe aririmba, n'abacu bose bavuka baririmba, ntawe uzi ubyiga, ntawe uzi ubyiga. Ibyo mbese ku izo ntege nke ziba nkiziza gutyo, sanga twagiye muri ibyo. Nyuma noneho igihe niyemeje, ndavuga mbonye abasenga n'umuvugabutumwa arabwiriza, ndavuga ati icyo kirere arimo ndumva nshaka nanjye kujya ahandi hantu, ndashaka kujya ahandi hantu. Ibintu yarigisha mbona afite imbaraga za zindi, nuko kurikira abasenga twajyana mu butayu. Hari revival iniberi ya 3 muri Zaire icyo gihe, iy'abambere y'abapapa, iy'abapapa ya 2 niyo ngiyo, iyo twe twafatiwemo. Yari ifite abasore bafite imbaraga z'Imana, buzuye ubwiza butangaje.
noneho nanjye nicomekamo. Twajyana nabo gusenga, tukiva gusa ku mazu bapfa kurangiza ishamba tugiye gusengeramo barirebye, bagahita buzuzwa bose bakavuga indimi bagasara bakaza baguruka ku misozi, ngasigaranye kaburi yonge ndiruka ndi mubisi, mfe kwiruka nta kintu kindimo. Ubu ndabigenza gute? Narakubititse muri ico gihe ngapfa gukurikira. Nuko tukagerayo, tukajya kugerayo bari mu rwego rwo guhanura gusa no gusobanura indimi ziri kuvuga, ntibakiri gusenga. Bageze ku rwego rw'uko bavuga indimi abandi bakazisobanura. Bakavuga ati ko basaze tutarasenga tutaranagerayo, ubu ndabifatira he? Birancanga. None nkarinda mvayo tukamara iminsi 3, ngewe ngategereza ngo turatangira, bavuga uko dutangira n'abandi baramaze. Nkavayo ntyo, niyo byageze ugenda avuga ati ubuzima ntabwo, kandi kujyana n'aba nabyo ni ukwikoraho. Aba ikirere baba bagifunze n'Imana ntizinamenya ko naje, yabona ino miriro sikazamenya ko nahageze. Kuva icyo genda basizongera kujyana nabo, ngiye kwiyahura nge nyine muri iryo shamba, ngende badahari, ibabure, nibabura iratega amatwi nanje inyumve. Umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wafi nta kajwi ntaki, ngasenga yanjye nkaririmba izo nibutse ibintu, numva ndarushe, inzara irarenze, ibintu biracitse. Ariko ndavuga ngo utaravugana nanjye, ntarakumva ngo unsanga aha hantu, nzahagwa baze bahanguraje kumpamba, ariko sinshobora kuva nta mbaraga z'Imana. Umunsi ugira 5 ntakibasha kweguka niza, ndebera uburyo inzara ishobora umuntu udafite umwuka. Sinzara ahubwo uzuyanga ifite n'ibibwana yazanye, ibiri ku rundi rwego rwo hejuru rudasobanutse. Ibyo ndabizi kuko ndibuka tuvuga ngo tumara iminsi 21 mu butayu dusenga, ngo dusaba impano cye dusengera abarwayi. Twarabikomezaga twe buri gihe. Iyo twabaga dusenga, umwuka yaramanukaga. Haba niyo tumaze iminsi 19, umwuka yamanutse, twese tumera nk'abahazi, tugahaguruka tugahimbaza, tukabyina igisirimba. Ni naho cari kikivuka. Igisirimba cavukiye muri revive yonge nafatiwemo, ntacabagaho. Nibwo cavutse muri revive ikurikiriye aba papa yo muri 85 gutyo kugera muri 90. Nibwo igisirimba cavutse muri veye mu gitaramo, hageze mu gicuko hagati bigisha ibya Yohana 19, uburyo mu ijuru baririmba ngo haleluya amen. Abicaye twese toke uwabwirizaga ngo rekera gutyo, uko abamarayika bigira natwe tubigire naho. Haleluya amen. Ingoma bakubisemo ibikina biki, bayita ikinimba, buke batwita ngo ni babusoka, buke babyita igisirimba. Nuko abari iryo rikomeza. Muri iyo revive yarimo imbaraga z'Imana. Ndabyibuka aho abantu buzura umwuka wera bicaye mu rusengero nguko, yavuga ku ndimi 2 akazamuka akicara hejuru yari amashanyarazi mu masharpante, hari amabati ahurira rwa rubaho ruba ruri munsi, akicarayo. Bwa mbere nabonye imbaraga, naco canteye kwiyahura. Ndavuga ngo ngiye mu ishamba kugeza nzihawe. Nari nzi kuvuza ingoma, mbavugiriza ingoma ngo zivuze. Umugabo uri hirya aruzuzwa, arazamuka ararenga, yicaririya hejuru mu mabati. Abandi baruzuzwa n'aruzwa, sinamenye ibyabaye. Icyatumye menya ko yagiye, kambambiri yiramanuka ingwaho, iguye ahanunamye mvuza ingoma. None ngira rya fashe bonazanye ka tinono, Imana yanezere ku buryo yidutera za kambambiri. None kuko hano hejuru izava hehe? Imana iri kuduhemba amakambambiri vrema. Okay, ndayitora ndambitsaho, ariko ngo ndebe waraha ndamubura. Ngo bahagarike indirimbo, umwe aravuga wari umuyobozi, wari umukuru w'abasenga, muhagarike gato twumve indimi za naka yagiye yazamutse, tumve indimi ze. Hanyuma hano hasi sinzi umuzehe yavuze ngo muzehe runaka ngazisobanure ataramanuka.
atangira kuzivuga ndarisobanura, mbona kumenya ati kumbe yakamba biri niye mwene data yagiye. Arazivuze barazisobanuye ngo arangize, ahita aravuga ngo dusubiremo ya korasi hajya mwari mugeze, dusubiremo kubise yango mabara ngo bakubite. Aramanuka ahagaze ahangaha imbere, ndavuga ibi abahungu bafunze ikirere Imana ntikimbona, ndagiye nyine n'ubudira mu ishamba itavuze singaruka. Umunsi ugira gatanu murukerera mu ijoro, negutse ntangiye kuniha nyibwira, niho numvisha imbaraga z'Imana ko zimanuka, ibyishimo birenze ibyishimo noba narumvise. Numvamwo n'ijwi riravuze, Mana yanjye nzarinda mfa ntibagiwe uyu munsi, ntibagiwe uwo munsi. Sanga mw'abantu mwe, sanga kuzamuka mu isi y'umwuka birasaba ikiguzi, birasaba ikiguzi. Noneho bitabinyibutsa ko Mose ari uko yasenze, nyereka mu maso ndeba ukusa, Imana tumbonye urapfa. Mose ati ndagapfa nakubonye, bimara iki kubaho ndakuzi? Imana tubwo byanze, reba bugufi yanjye nawe, hagati yanjye nawe hari iki? Hari urutare, ugenda urwijiremo, utari mu rutare ndakwica, ariko uri mu rutare urambona kandi ntacuba. Bwari ubuhanuzi buvuga ngo ntawe uzabona Imana atari muri Kristo, ariko uzaba ari muri Yesu wese azabona Imana neza. Nimumvugire ngo haleluya. Mose ati urutare rurahari, reba hirya yawe. Ararubona, ngarubona ati cyo ndaruseseramo paka nkubonye. Mose arwinjiramo ricomeka, ararwe. Imana ati fata sawa sawa, taguhita. Uzuga ngo Imana irorosha. Igitangaza, n'abamarayika batinye kuyireba kugeza n'uyu munsi. Ngo arangize Imana yamubwira ngo ndaje, itwikira amaso ye kugira ngo atayireba mu maso, iramutwikira ikiganza cyayo. Icyayo gaco kirangana na Kilimanjaro. Urebye uko ingana, yicara mu ijuru ikarambiriza hano, urebaza ko ikiganza cyayo kingana gute. Bibiliya yarangize ikanavuga ngo izigere inyanja zose ngo izizigerera mu kiganza cyayo. Ndebera ifata Victoria, igafata Tanganyika, igafata Maoseya byose ikabipimira hano. Icyo kiganza nicyo yamutwikirije. Mose ashirira mu kiganza cyayo, iraza yumva umuyaga wayo iratambuka, igeze aho imbere ikuraho ikiganza ati ndeba. Mose ayireba inyuma, kuko yarebye ati mfe kukubona aho mbona hose hawe haramaze, nishaka izakwereka akano k'inyuma. Arayireba inyuma ngo ayitegereze, itambutse abona ubwiza bwayo butangaje, abona ubwiza bwayo butangaje. Ntiyapfa kandi yayibonye, kubera ko yayirebeye he? Yayirebeye mu rutare. Abibesha ngo bafite uko bazamenya Imana batari muri Yesu, bazarinda bapfa, nta wayibona, nta wayimenya, nta n'uzayigera imbere bitanyuze muri Kristo ngo ari we uyiguhishurira. Tibishoboka. Isengesho rya kabiri, nyiyereka mbwira abantu nakubonye, Imana yararisubije. Irya gatatu yasenze, yarayibwiye ngo nutemera kugendana natwe ntidushobora guhaguruka ngo tuve inaha haturekere. Imana yambwiye ndabaha marayika. Mose ati ntawe nshaka, ndabaherekeresha ibitangaza, ntabyo nkeneye. Uzabirebe abakizwa bose muri iki gihe, uzarebe imiterere yabo. Iyo bababwiye n'ubu bababwira ngo hariya mu gasozi ibitangaza biriho, borara bavuye muri Kigali bose bakajya hehe? Bakajya muri uwo musozi aho bumva ngo ibitangaza. Ariko Mose yanze iki?
yanze ibitangaza, arayibwira ngo nge ndashaka nyiri ibitangaza. Mwabantu, nyiri ibitangaza, ibitangaza nubiduha, nituyoba tuzayobana nabyo, nituruha tuzaruhana nabyo. Ariko wowe marayika numuduha, niducumura azatwica, ariko wowe niducumura uzatubabarira. Mvugira ngo haleluya. Ufite imbabazi nyinshi uri data, wewe uratubabarira, ariko marayika ntabishoboye. Singeneye marayika, nta nibitangaza nkeneye. Urashaka iki wa mugabo? Nitutagendana nawe tudukurino. Isengesho rya gatatu, kugeza ubwo Imana yamusubije muri Bibiliya iravuga ngo nico naco usabye ndacembeye Uwiteka nge ubwanjye nzijyanira namwe ngo kandi mbaruhure. Bwana sifiwe sana. Ubwanjye ubwo wabinsabye. Mwabantu mwe, nta sengesho Imana idasubiza keretse iyo utarisenze wizeye. Iyo ubwiye abakizwa b'iki gihe gutyo, benshi ahita yumva ko atari ibyo yashakaga, agahita yumva ko yari ikeneye umubwire uburyo ibitangaza gusa ko biza, agendane nabyo agire gute. Mbabwire n'ikindi kintu muzakigenzure, mubaze n'abakuze mu by'umwuka. Abashumba barabizi, abakozi b'Imana. Intego ya Yesu kuza ntiyaje atuzana ibitangaza. Kristo yazanywe n'ikintu kimwe, kutugarurira se ngo amudusubize. Icya kabiri cyamuzanye, yaraje kugira ngo atugarure mu bumana twatakaje, dusubire aduhindure. Ntaduhe ibitangaza no, ahubwo aduhindure ibitangaza twe. Aho gutangarira ibitangaza bazatangarire wowe. Aho wizera nyuze babona igitangaza kubera we. Apana ko genda usome Bibiliya, ibitangaza Yesu yakoze byinshi yabikoreye abapagani. Muba mwizera n'abagendana nawe duke cyane, nabwo yabibakoreraga bakiri muri training batarafata. Bamaze gufata nta gitangaza yongeye kubakorera. Yaravuze ngo ibyo mwabonye nkora nizo mbaraga nabasize mu mwe. Nta gitangaza mugikeneye, ibitangaza byose bihishe mu nda zanyu. Muzabitekereza bibe, nimubisengera bibe, nimubishaka bikorwe. Kuko imbaraga zari muri Yesu nizo mwahawe namwe ngo mutangire muhinduke imbizi z'amazi y'ubugingo zijye ziva mu nda zanyu. Nta n'umwe mu ntumwa za Yesu no mu bigishwa be bariya ntawe wari ukeneye igitangaza cyo kugira gute. Isengesho ryabo gusa bavuga gusa utugire, uduhindure, tubashe kuba abantu bari ku rwego rw'imitekerereze ya Kristo yari afite. Ibyo birahagije. Ibi iyo umuntu yabishatse yabisengeye rwose biremera. Ikintu cyantangaje muri iri jambo twasomye hano ni muri topic y'itorero, kumva ngo Imana ibwira Yohana ngo zamuka ugire gute, uze hano hehe. Ako nanezerewe Imana yanjye. Uziko Imana ntishaka ngo tuzamenye ubwiza bwo mu ijuru twarapfuye. Imana ntishaka ko tumenya uko ijuru risa ngo ruko napfuye, cyangwa ngo Yesu nagaruka ngo tuzabibita. Iyo myizere ntayinemera. Unaniwe kubica Imana yashatse kubaco, none uragaramye gusa ku gitanda ngo nimfa ngo nzazuka ngo bigitangaza. Ijuru niryo rijamwe abana niwe, niyo rijamwe zamayibobo niyo zija.
hari igihe namaze imyaka 2 muri iyo revival, imyaka 2 ya mbere yanjye y'uwo muriro. Iyo myaka 2 imaze senga Imana ngo mfe. Hari n'irimbona nagiye ndirimba zasohotse za kera za mama, uzaza ryari Yesu ngo wime ingoma yawe. Izo nazirimbaga ruko ndi mu masengesho ngo mfe nge hehe. Habuziki yundwaye nari narirose ndungurukayo ndareba. Imyaka 2 mbwira Imana ndi gukora iki iyo ntwaye wabuze uko nzamura. Nayisaba kunyica igahita inyereka ibihumbi ndi kubwiriza, igahita inyereka ibihugu, igahita inyereka indege. Nje nagusabye indege ija mu ijuru, kuranyereka indege zija mu bihugu. Hanyuma umunsi umwe numva kijwi rimbwira ngo urashaka kujya mu ijuru nti usangeyo bande. Ariko iyo navugaga ba Enoki nkavuga ba Aburahamu nkavuga ba narakaga ngasara, narabaririmbaga bigaca. Arambwira tuje ushaka kujya hehe mu ijuru usange yabera ba Aburahamu nabande naba Mose naba Daniyeli beno. Nagize numvijwe rimbwira ngo ariko ko wasaze ngo uje mu ijuru nugera yuzicara muri quartier yo kwande muri bariya bose uvuga. Wewe n'imikorere yawe n'imyizerere yawe n'imirimo wakoze muri yisi nugerayo uzicarana nande mbwira umwe muri bariya bose. Naramushatse ndamubura ngo nkubite kuri Aburahamu sokuruza wo kwizera, sanga yatanze ikinege c'umwana we Isaka. Nge n'inkoko sinashoboraga no kuyitanga. Ubu nzicara muri quartier yo kwa Aburahamu watanze ikinege, nge ntaratanga n'inkoko. Ndavuga ati uyu we rwose no tereka shakira handi ngo ndebe Mose. Umugabo waciye mu inyanja naho nje nayo mwibase nzanye tinya. Ubu najya muri quartier yande muri aba bagabo. Tibase reka nje mu bahanu bose ngo kubite Daniyeli. Umugabo wasangutse akagera kuri level yo kurara mu ntare, zikabona n'intare yazinjiranye zikayitinya zose zikaryama. Noneho nireba n'intozi zazinyimura ngabuzi intozi kagenda. Ndavuga ati ibintu bishoboka rwose, ibintu bishoboka rwose. Niho numvise birimbwira ngo ukeneye kubaho ngo ubanze ukora imirimo y'abizera, hanyuma uzagenda nk'intwari. Ntawagiye mu ijuru ari mayibobo, hagiye intwari. Ngo soma Abaheburayo baravuga ngo bariya bose ngo n'iyi si ntibari bakwiye no kuyikandagiramo, bari bafite igitinyiro kirenze no guhagarara kuri ubutaka. None ngo je gusoma Pawulo, hari ahantu no banditse nimba ari mu byakozwe n'intuma nimba ari sinzandu banditse, baravuga ngo Pawulo ngo agiye kwinjira mu murwa muri ville yose yajyagamo. Komunike zigaca mu mujyi zigacicikana ngo muzi bibaye ngo abubitse isi bageze nino baturayemo ari Pawulo wenyine gusa. Ville yose bakayitangiriza ngo abubitse isi baraye muri uyu mujyi. Umuntu ufite imbaraga zo guhindisha umushitsi ville yose. Namara nkireba ngo ndashaka kujya mu ijuru, twerema korasi nzajya mu ijuru kubana n'abariyo we. Abariyo ni bande? Nibyo bihangange byose. Ngewe simfite habe. Ndavuga ati wapi. Niho nabwiye Imana ngo ubwo ari uko bimeze nanjye ndabyemeye kubaho, ndabyemeye, ariko ngiye gukora imirimo ku buryo nzagukorera kagera ku rwego numva ko nta pfunwe mfite ryo kuja kwicara mu kirere cicayemo intumwa zose abaposo bose kabasha kwicarana nabo. Niho natangiye kwandika umubare w'abakira Yesu kubera ivuga butumwa ryanje. Abakira Yesu naranditse guhera muri 2. Niho natangiye kwandika. Ndibuka ntangira ndandika 10, 20, 100, 100 ngahe twatangiye itoro ryacu Gereza nziza mu Burundi. Hamaze gukizwa abantu barenga 300, nta torero ngira. Aho ngiye kubwiriza bose barankurikira. Tukajyana kubwiriza nta rusengero tugira.
bansaba urusengero ndabananiye, sinkeneye iby'isengero ngewe. Naho sinari nzi ko mfite umuhamagaro w'intumwa, aposo buriya ndi intumwa, umuhamagaro wandi bita ku nsengero cyane, kuvuga ngo yumve kubaka urusengero abantu bashira hamba yobore ngumaha, kumva ko ibyo ari ukuntera ibibazo, kumva rwose bazagiye kunta mutego kunebwa nkumva nonago cyewe n'icere ngo ndabayoboye, bakarira ijoro n'amanywa bagaparika imihanda yose. Twasengeraga muri jardin hanze aho nabaga, ku mudamu uri warabuze urubyaro arambwira ngo uzacumbika iwanjye nta n'abana bahaba, ibyumba byose biri gutyo ubaha. Ngarangiza arambwira ati ko tuzasohoka muri iyi nzu nta mwana uyirimo, noneho turashize. Naje ari imikino, none bibaye ibibazo. Ukwezi kwa mbere kurashira, kwa kabiri kurashira, kwa gatatu kurashira, nagira ngo nsezere ngiye nsubirega mbe nkuzabondeye ko nsubira mu Rwanda. Yumve gusa ko nabivuze, akarara ivarizi yiwa pakinze ibintu byose. Mu gatondo akambwira nimba wabikomeje nanjye na pakinze ibintu byanjye, akabwira umugabo ati nimusigara muri inzu isigaremo, ngewe ntansiga turagenda. Umugabo we ugahita ari umwana mwiza ngo muransiga gute, nimutekere nanjye ntekere tugende. Bavuga gutyo ngahita nicara tereka ku kwezi ndeke. Nuko umunsi umwe niyo numvishe ko uburakari butagatifu bunyuzo, ndavuga ati to na Yesu ntawamuririye, hari uwamuririye akamusiga gutyo. Sinzi ko twari tuganira turi kararira, nyina avuga uburyo navuye mu kibikira nari umubikira bivamo ndashakwa, none mbuze urubyaro. Ubande namwe tuvuye kubwira tariki 10 nazingaye bo sinibo kwitarika nabo cyakwa uzajya kwa muganga nugaruka kumbwira uzaba utwite, nuko ntuse no kumbwira icyo cyifuza ucunga iyo tariki gusa. Iya tariki yarageze namenye ko yari yanditse ahita ajyayo, yampamagaye yavuye kwa muganga. Uziko bamwe uzagaruka nyuma y'ibyumweru 2 ngo babonye twite. Ugize gute? Ndubona ndumva nshobora kwigendera ubu rero. Arambwira ati umwana ataravuka ngo umufate mu maboko tuvaha. Umwana yagiye kuvuka tugeze kuba Kristo bamaze kwakira Yesu barenga 700. Tubura uko tubigenza, abantu bose barantera abakozi b'Imana umujyi wose. Wowe ibi ni ibiki? Uja kubwiriza ugashorana n'abantu baruta mu rusengero ugiye kubwirizamo. Ibi imodoka bigashorerana gutya, ibintu bene ibintu bishoboka. Watangiye cyangwa ukareba bo benshi atangira kunyirukaho dukorane, ntatore Imana yambe nzakorana naryo. Mbonye ko byanze turatangira urusengero. Twagiye kuja kumara umwaka ubwira ngo ni isoko ibihumbi nkabingahe. Torojya hari ibihumbi byari 300 niba ari 700. Pasura yanda 3 kugira ngo abari hariya muguma undi mugaruke hano, abari hariya muguma undi mugaruke hano. Imana yacira irakora, irahamba irakora. Naho natangiye kubona ati Imana ndagushimiye ko ushobora kugira ibyo nzirata nanjye nkicarana n'intwari zo kwizera. Ako mbarizo kwicaranye ngo urumva uzicarana nande, niye karti uzajyamo. Abadamu muraha uzasanga Debora, uzaja muyo kwa Rusi, uzajya muyo kwa Miriam, uzajya muyo kwa Tabita wowe. Ariko uracafite amahirwe yose yo kubigeraho. Kwizera kwawe no gusenga kwawe no mahitamo, nubishaka Imana izabigukoresha. Ahanu urusengero, iyi ni centre ya formation aho mwigira gukora, kandi ibyo bikazemera mukabigeraho. Natangajwe no kubona Yohana, Imana imubwira ngo zamuka hano nkwereke. Yohana kazamuka kagerayo hehe mu ijuru, agerayo adapfuye abona. Kandi gitangaza yazamutse ari Fatimo. Natangaye, uziko kuzamuka muri dimension zikomeye
bitabuzwa nuko umuntu ari mu bigeragezo, bidashaka kubuzwa nuko umuntu ari mu bibazo. No, igihe cyose ubishaka, nushaka uba uri mu bibazo, wazamuka ukagera mu ijuru rya gatatu, ukabona ibyo utari warabonye, ukumva ibyo utari warumvise. Avuye i Patimo aho afungiye mu gahinda n'inzara n'imbeho n'imibabaro, ariko nihazamukiye agiye mu ijuru rya kangahe? Rya gatatu. Agera imbere y'Imana neza nabisomye, arabanza areba intebe yayo. Mana yanjye, ariko wewe nari nzi kumenyereye. Urabizi ko sinzambwiriza umucuranzi atari kuri piano. Uriya mba nakoze sakirireko. Negereye intebe yawe, nzanye ibimazi by'amashimwe, uririmbire y'amashimwe n'icyubahiro, niwe ubereye gushima. Nashakaga aka kantu, negereye intebe, nzanye ibimazi ndebere Yohana azamutse, ageze imbere neza, intebe arayireba, ibiyigize byose arabibona, abona izindi ntebe zizengurutse, abona ibinyabugingo byose, protokolo yose y'ijuru. Yohana yapfuye ajya mu ijuru asanzwe hasi. Ntabwo bikenewe ko tuzapfa ngo tujye gutungurwa n'ibiri iwacu kandi hasanzwe ari iwacu. Tubimenye tukiri hano, tuzagiye dusanzwe tuhazi. Hari dimension tutarajyaho, n'inyigisho tutarasingira, ariko Imana ishimwe dufite ubuhanuzi bwa revival, ububyutse buzameneka muri iki gihugu. Abera bagahindurwa, bakagira imbaraga batigeze bagira. Amatorero agahinduka ikigo cy'imbaraga zimira izindi mbaraga, hanyuma isi ikamenya abo turi bo. Naho kugeza uyu munsi isi ntiratumenya. Turemana amasoko bakagira ngo ni bamwe, duturana muri quartier bakagira ngo ni bya bindi, ariko igihe kiraje kandi kirihutira gusohora. Ububyutse nibumanuka mu itorero rya Kristo, bazabona abandi bantu batigeze babona. Reka mbabwire ibintu njya ndota. Hari igihe Imana inyereka nkabona abakizwa mwe uko mwicaye, nkabona muri mwe hazutsemo abandi, uwaruhishe muri wowe akaba ari usohoka akamira uwagaragaraga. Hanyuma niko revive imeze, n'abanyantege nke bazukwamo n'abanyembaraga. Abatsindwaga bakajya muri levo yo gutsinda gusa, abagiraga ubwoba bagatangira gutera ubwoba ari bo. Mumaze igihe Satani abatera ubwoba, ariko iyo ububyutse bwaje, Satani niwe usigarana ubwoba, kuko mumuhinduka. Nibiriya navuze muri Zaire nta mikino, hoho waravuga ngo urasenga, bikemezwa n'abasataniste, bakagupimiraho ngo bamenye koko gusenga, bakagutesta imbaraga zose bakazikoresha, ngo urababwira Yesu ku munwa. Harahoje kubwiriza mu bakongomana n'imbara bitwa nambara abantu uhagaze imbere yabo ugiye kubabwira ubutumwa. Mana yo mu ijuru, bakohereza inkoni zikagukubita nta muntu ubona. Baje kubazanira ibiryo, bakayohereza ibiryo bikizana ntawe ubizanye, amasaha ukabona foreign ku murongo arizanye yonyine. Izo mbaraga murazumva zikizana zonyine, ikazikurira ikitereka yuzuye inyama ibiryo birimo.
Imana yarangiza ikabwira ngo izizanye muzirye, izo bazana ntimukoreho. Izizanye niyo tekinike bakoresha ko nta burozi burimo, naho izo bazanye kuko bazi ko mudahangara gukora kuzizanye. Ninde urya isahani yayiruka wewe woyifata woyikoramo? Isahani kurusha kwiruka wewe woyikoramo? Ndavuga ati ziriya ntabwo bashobora gupima, ahubwo izituzana nizo zije mu burozi, nizo batinyuka akaba arizo barya. Bagaruka bagasanga izizanye zose zirera, ibiryo byose byariwe, izo bazanye zirafundikiye, bagahita bapfukama ngo tunamukubali Yesu, mudusengere, Kristo wanyu ni muzima, mufite imbaraga, turabyemera. Cyangwa abandi bagapimisha inkuba, hari ugeze kuyipimisha iwawe ngo mwene runaka yaratuzengereje, yari ngewe zirekure zihamenagura zikubite n'inka zabe bene uko. Hari igihe kandi yari yabikoze hapfamo nka zingahe, noneho nyuma ngabikore kubera ko nabimenye, ndahazenguruka ndasengera, njya gusengera n'umusozi wose w'inka zacu nk'amagana. Yarazohereje zirakubita inshuro nka 4, zifata ubusa zirananirwa kwika hasi, kubera ko nabisenge. Imana yambwira ngo nunabikora ibyo zizananirwa, ariko nizinanirwa imbaraga z'amasengesho zisubize zikubita iyo zaragiye zasubiye zikubita inka ze zose zakowe umukobwa we, zose zihagaze hamwe. Umukobwa wamukwaga nka 10 na zingahe zishoreranye, ndibuka nanjye nakoye nimba ari 10 na zingahe umugore umwe. Cumi na zingahe zishoreranye ziva nka niriya, zinimwe zifite n'inyana zazo, ugiye guka umugore umwe gusa. Zikubitize zose, baravuga ngo ntituzongera gupima, bafite imbaraga zirenze zacu. Nyuma niyo bavuze ngo baroge ntitubyuke mu nzu wanjye, dushirire mu nzu. Inama yateranye abarozi, bohereza abakuru b'abarozi 2 bavuye mu bice bitandukanye, province ibarizo muri Kongo, ngo barangize baraza. Umunsi wa mbere ngo bagere iwanjye, basanga imbere y'irembo haryamye intare, bagira ngo barishaganye ikaguruka igahaguruka yegura umugara ya tontoma, bagatatana, nta munsi bigeze batahana. Icyana ngo munsi ugira kabiri ngo bagaruke, basanga amazu yose arahari muri quartier, sauf basanga iyanjye ntayibaho. Bajya gutanga raporo, baravuga ngo n'inzu yabo nabo ntabakibaho. Niyo nahisemo igice Bibiliya ivuga. Bibiliya Paulo yaranditse ngo Imana yaratwimuye idutwara ahantu ho mu ijuru, ngo ariho muri Kristo Yesu. Ntiturabinaha nubwo batureba, ariko turaha turi n'ahandi. Turi ibiremwa bigaragara gutyo umubiri, ariko nyamara mu mwuka turi ahantu ho mu ijuru muri Kristo Yesu. Naravuze ngo Mana, nsubiye kukwemera mu buryo n'inzu yanjye igira amapine, hagera nijoro yikagenda. Ntibi bintu ni sawa. Kugeza ubwa gatatu baza kwihana, ariko baza byagenze gute? Umukuru wabo, ndibuka ko twasenze, umuhanga umwe arambwira ngo urabizi, ngo Imana ibwiye ko bashaka kongera kugerageza iwawe. Okay, no, ndabona tubigenze gute? Ndabona dusenge, ndabona toya dusenge uwo bagiye gutuma, tumuhamagaze, nimba ari mu kirere tumuhanure ngo bazabaguruka, tumuhanure aze agwe hano. Twarasenze turahamagaza, ikirere cyose turagifunga, amayira yose. Saa 10 zibura nk'iminota ingahe, twumva gusa umuryango turakinguka, tubona umuntu yicayeho, akenyeye agatenge gacira akagera ahandi ari gutyo. Sinamenye
buri gihe twamunyuze hejuru twese turiruka turarenga nk'iriya turongera turagaruka. Uwo uvuye wajyaga he? Ati nari mvuye mu nama, tugiye mu nama ngo nimvayo ngaruke bantu kumwa hano. Atariko nkigiye ntaragerayo nahuye n'umuyaga kuva mbaye uranzinga mu kirere, uranzinga urangarura kugeza ubwo ngeza sinzi nanjye nisanze. Uzongera ati guhera uyu munsi nibyo nari mfite ndabibaha mu bitwike, nibinkundira nanjye mumfasha uburyo izi mbaraga uyu Yesu ariko Yesu we, ariko Yesu we ecege, ariko nari narakubititse byaratuzengereje n'umwana wanjye y'imfura arapfa, kandi bari barablotse. Narwanijwe biteye ubwoba kubera ko nari mfite imana yo gusengera abarwayi icyo gihe. Nari umukuru w'amasengero w'icumi. Imyaka 5 urubyaro twararubuze aho rubonekeye. Bakubitaga mama we madamu yasohoka kugaruka bakikora. Yewe nagenda na sitara akantu gato ukabyimba amaguru. Atake zikomeye. Akana karavuze gute twamenye uburyo bigenza. Naho navuze ngo no, icyo gihe niyo nahinduye imyizerere. Naratangaye buriya gukomera mu Mana nugusenga ariko kurira ku mitekerereze mizima. Imitekerereze mizima bijya Paul yavuze ngo ninde wamenye iby'Imana itekereza, ngo twe dusigaye dufite gutekereza kwa Kristo. Kwiso icyo gihe cyose nari umunyamasengesho wasenga n'iminsi ngira ngo 100, gukubita 20 y'ejuru ntacyo turya byari binyoroheye, ariko baranzengereje icyo gihe. Mbese sinamenya ko umuntu ashaka gusenga agapfa yabigwamo, ariko ari muri dimension zo hasi atarakura mu mitekerereze n'imyizerere. Nyuma yaho niho Imana yampinduriye ngira kwizera kuruta gusenga kwanjye, kuruta n'ibindi byose nakora. Icya kabiri, noneho niga kumenya Imana icyo ari cyo, ngo ndangize ngira amahirwe yo kwisobanukirwa uwo ndiwe. Ndibuka umurozi twahungaga, niyo nabaga mvuye mu butayu naramubonaga ngati inzira ngafata izindi. Mbwira abandi ngo nkazongera guhunga umurozi ngewe uyu ijosi bazarice, ngo tumubone tuvuye mu butayu ngiye guhindukira mbona bose bahunze bagiye. Ntiyari umuntu akwatse ikintu ntukimuhe urakibura, cyangwa se niba ari igihumeka gipfa. None nabonye nda sinzongera mbisu umurozi, intumwa ya shitani mu nzira ngewe ndi intumwa ya Kristo. Naho natangiriye ibisazi byo kwizera. Nabani nihe mwabonye intari hunga injangwe, bariya bari mu mwuka w'injangwe, naho twe turi mu mwuka w'intare. Twarahuye nanga kumubisa mu nzira, arandeba arasara araseka ararwaciri akazacira ivudika hasi. Ndamubwira ngo ninde uhawuciye gutyo, ninde uzi uwo ndiwe, kumwibwira bushasha kandi naravutsa anzi. Uzi imbaraga zitubamo, wahazama urashaka gupfa, genda upime ikintu kimwe gusa kuri njye urebe ibikubaho. Kuva uwo munsi byamamaye ahantu hose bajya bavuga gusa ngo muri aka karere kose ngo dutinya mwene runaka gusa. Naho natangiye kubahondagura, ndavuga toke namwe ibyo mwari mwarakoze sibi. Menya ko ari twe turi muri position y'imbaraga. Kutimenya gutuma umukizwa hera mu kibaya cy'ibibazo, abandi bakazamuka agasigara. Muri Yesu si ukuguma hamwe, tuva mu cyiciro kimwe tujya mu kindi, tuva mu kirere kimwe tujya mu kindi. Yohana yarazamutse, Pawulo yarazamutse, agera mu ijuru rya gatatu, aravuga ngo naboneye iyo iby'amaso atara, numviye iby'amatwi atarigerayo. Menya ko ari Imana yabikiye abayi. Iyo Pawulo ageze mu ijuru rya gatatu,
ariko yirirwayo cyangwa ararayo. Paul bukeye bamusanga ari he? Bamusanga yibereye nimba ari Tesalonike, yibereye nimba ari arahari. Yani ni abagabo barizereramo, barangiza bakimanukira bagakomeza ubuzima bahamya Kristo. Muri Yesu biradusaba kuzamuka, tukibeshe ngo wararangije, wirira ukwegereye ngo uracari hasi uracari hasi rwose. Byubatse gute? Soza. Byubatse ko hano tuva muri Egiputa, hano tukaza, ndavuga isi ari igereranywa na Egiputa. Tuva mu isi y'umwijima tukaza tukagonga ku musaraba. Twagera ku musaraba, aha ni mu kirere cya kabiri. Wakigeramo uvuye ku isi y'umwijima, urazamutse ugeze ku musaraba. Wagera ku musaraba ukahakurirwa ibyaha byawe byose, imivumo yawe yose, karande zawe zose ukabisigaha. Warangiza, ikosa abakizwa benshi bafite, iyo bageze ku musaraba bawuhera hano inyuma. Nzigumira hawe aha, kubera umunyenga w'imbabazi, kubera umunyenga wo kubabarirwa, akumva naho nyine. Ariko byubatse gute? Iyo maze kubabarirwa, iyo maze gukurwaho imitwaro, iyo maze gukurwaho ibyaha, iyo imivumo bayinguyeho, umusaraba ukayicyagagura. Bisaba guhita kudepasa umusaraba, kuwutambuka, ngahita njya hano inyuma yawe, kava hariya. Noneho iyo bigenze uko, umusaraba uhita uhinduka bariyeri yanje n'isi y'umwijima, ugahinduka igikuta kinkingira abanzi bose. Iyo narenza aha, nta byahariya muri Egiputa byongera kungiraho ububasha, no kubirota biragabanuka. Ariko iyo nagumye aha, ibinyagiputa amajwi araza akangeraho. Niyo ndyamye birongorera nkabirota. Abatinze aha ku musaraba, hano ku ruhande aho baba baririwe, barangwa no guhora no kutarekura utugeso vuba. Icya kabiri, niba abantu bahora amasengesho yabo buri gihe ahoramo kwihana, kuko bahora biyagiriza ibyaha. Hano uhagaze mu kibanza cyaho bihanira, uhari wese nta kindi akora, ahora yihana gusa, kuko umwuka waho nuwo kwihana gusa. Ariko iyo urenze ukagera umusaraba uhinduka igikuta, warangiza ugahinduka intwaro, imbunda ndwanisha mu isi y'umwuka, nkawuhindukiza akaba ari wo ndwanisha intambara zose. Iyo ngeze aha bahita ngo ni mu kibaya cyo kuva mu bwiza tukajya mu bundi bwiza. Aho bita mu bundi bwiza ni hano. Urenze abasomye igitabo cy'umugenzi, muzasanga mu Kristo yaratwaye imitwaro imyaka myinshi, igera ahantu ishaka kumwica. Ngo agera ahantu asanga mu irango ry'umusozi ngo hashinze umusaraba. Ngaho ureba tereka ikindi ngiki, ngaho ugereho gusa ufashe uko, ntiyaraza akamaro kawe. Imitwaro yari afite iracika, iminyururu iratemwa, ibyari mu mugongo biratembagara, yumva aroroshe. Ngo ahindukire kwireba, abura imitwaro yagiraga. Ngo arebe inyuma, ngo asanga hari imva ndende irangaye, yaritegereje ya mitwaro ye. Abageze ku musaraba bose hari imbaraga zicagagura iminyururu, hanyuma hakaba n'imva yiteguye guhamba. Imbaraga zose n'ibyo bari bahetse biramirwa. Ngo ahindukira birebye, ngo yitereshwa hejuru gatatu. Ngo aririmba yandirimba ivuga ngo iteka nagendaga ndemere we n'ibyaha ntihagire kibasha kumara umubabaro
ndashima uyu musaraba, ndashima iyi mva nziza, ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu. Tumukomera amashyi na haleluya. Ay Yesu. Ngo arangije ibyo, ngo inyuma y'umusaraba hava abagabo batatu. Uwa mbere ngo aramubwira ngo ko witangariye ntiwamenye ibikubayeho. Undi ati ndashobewe. Ngo aramubwira ngo ibyaha byawe byose urabibabariwe, nicyo gituma imva yabimize tuzongera kubibona ukundi. Arigendera. Hacomoka uwa kabiri, ngo aramubwira ngo ubwo wahuye n'umusaraba ambura iyo myenda y'ubushwambagara, dore imyenda yera nkuzaniye bampaye, yambara imyenda yera yo gukiranuka. Umugabo ngo akireba atangariye ingene aberewe, ngo abona haserutse umugabo wa gatatu. Iwe ngo araza aramubwira ngo ko watangaye, akira indi mpano mpawe. Ngo amuha umuzingo w'igitabo, aramubwira ngo tuzongera kuyoba na rimwe, ikizakuyobora ngiki. Ibi bitatu birangiye, uyu mugabo ngo areba umusaraba arawuririmba, areba imva arayiririmba, hanyuma ashimira uwayibambweho. Abirangije umusaraba arawudepasa, awusiga, harawutambuka, ararenga. Arenzaho niho bavuga ngo yageze ahantu yitwa ngo muri Beula, mu gihugu cyitwa Beula, ngo inuma ziguguza. Inuma ziguguza niki? Ni amajwi yo mu ijuru. Iyo warenza aha, amajwi menshi usigara wumva mu buzima navuye mu ijuru. Amajwi ya Beula araza akakugeraho, indirimbo ziramanuka. Niba abantu barota baririmba, niba abantu aryama kumva igitaramo, niba abantu yumva ubuhanuzi aryamye, kubera ari mu kirere yazamutse. Ari ahantu abasha kumva ibivuye mu ijuru gusumba kumva ibivuye mu isi, kuko umusaraba urabimukingiye. Aha niho bita kuva mu bwiza ujya mu bwiza buruta ubundi. Hanyuma urugendo rugakomeza rwo kuja mu bwiza kugira ngo tugere. Nasomye Abaefeso 4:11 havuga imihamagaro 5 intumwa n'aba bandi. Munsi ya 12 hakavuga ngo aba bose bashire kugira ngo abera batunganirizwe gukora imirimo, ngo no gukura bakagera mu gihagararo cande cya Yesu Kristo. Ni ibintu umuntu agomba kwibaza. Isi nayivuyemo, umusaraba nawugezeho, ese narawurenze ndi hirya cyangwa nigumiye hano ko nababariwe aha? Rwose ntiwakwiyoberwa uraha. Igihe cyose ugiye gusenga uhita wumva gusa gusaba imbabazi, utwaha tukazuka gusa, duhora tukuzukamo. Ariko iyo urenza nta byaha wiyumvaho, ahubwo buri gihe cyose wumva presence y'Imana yakurenze, ugatangira kuririmba indirimbo z'insinzi. Hano inyuma ho baririmbiza amaganya cyane. Hano usanga nyinshi ari z'amaganya zibera, ariko iyo wageze hano uba wageze mu ndirimbo z'insinzi. Abantu bakataje bari mu kirere cyo hejuru, bari mu rwego rw'ikizu. Ikizu iyo kizamutse, uko kizamuka ngo niko ibintu byose biba bito hano ku isi. N'abajya mu ndege muza mubibona uko indege izamuka cyane, ayari ama etaje ahinduka nk'imigina, ukabona tubaye nk'udutebe. Ibintu byose ukiri mu isi byaguteraga ubu byari binini, ariko uko uzamuka niko tuba duto. Buriya bagira ubwoba bose babakizwa n'abizera, babagira ubwoba biterwa n'ikirere, baracyari hafi cyane. Ibintu byose biracyari binini, biracyabakanga, ariko iyo wazamutse byose bihinduka duto, ukabona ndacyagukanga, ntacyagutera ubwoba, waratumbagiye. Bwirira ukwegereye ngo harageze ko dutumbagira, tuzamuke mu birere, twumve ibiva mu ijuru gusa birenga ibiva mu isi.
bene abo ntakibahahamura. Ubwiza bw'Imana baba babukandagiyemo, baba ari ahantu harenze. Noneho Paul akavuga ngo Imana yaratwimuye tubungishiriza ahantu ho mu ijuru muri Kristo Yesu, twemere tubiyo. Kubaho ni imitekerereze yahindutse ibyemera, ukagera ku rwego wemera ngo sinkiri uw'isi. Nibihahamura abandi ntibishaka kumpahamura, kuko isi mbamo n'isi kontorora byose. Twende turebere ubuzima kubigaragara. Turi muri dimension hejuru, aho tuyoborwa n'ibyo twizera, tutayoborwa n'ibigaragara. Uzireguza iki se ko Yohana yagiye mu ijuru akiri ipati mu byago bikomeye, ariko kagenda akarigeramo? Paul ko yazamutse akarigeramo akiri mu mubiri. Biradusaba natwe, reka zoze ndekera mw'abantu, nta Mana ikeneye ko tuzajya ku bitangaza twageze hariya, ahubwo izakura ibitangaza mu isi ibitware mu ijuru, igiye kubihemba no kuruhuka k'intwari zanesheje. Daboro Bibiliya ntivuga ngo ari intwari, ibita intwarane. Intwarane ziba hejuru y'intwari. N'abantu basa n'abahaza amagara yabo, bakizera Imana, bakamenya ibiri mu ijuru batarajyayo, bakaryiyumvamo ko baririmo. Hari igitabo nanditse cyo kubohoka, niyo nanditsemo kandi avuga toke nijuru, abavuga ngo ijuru ngo bazajya mu ijuru. Ijuru rijyamwo abo ryagiyemo. Ni ukuvuga ngo umuntu abanza ku ibyo uzabamo bibanza kuba ijuru, ukarigenda ukaryiyumvamo, ndarigira impumuro yaho n'ibyiza bikaba muri njye. Abisirayeli bava muri Egiputa, abatwaye Kanani mu nda zabo, abo Kanani yabahaye icumbi na gakondo zabo, ariko ababuriye Kanani kibanza muri bo, na Kanani yanze kubakira. Si ibi tuvuga, nibi abantu benshi ngo kubera ko Imana ngo ngiye ngo ntagira ngo n'akazu, ngo n'inzu. Inzu mbere y'uko uyibamo niyibanza kukubamo, ukayigendana, ibyumba byose ukabibona, koridoro urayizi, ikagera igihe izava mu mutwe ikaja ku mpapuro. Iyo igeze ku mpapuro iba igeze muri dimension ya kabiri, hasigaye iya gatatu gusa yanze ikajya ku butaka. Ariko nimba itarana kujya mu mutwe, sinkubesha, umushaka udukariti ukomeza gupangamo, bene uko gupanga biracyakomeje rwose. Kwizera ni imbaraga ziba hejuru y'ibifatika, ni imbaraga. Impano yanjye buriya ngira kuruta izindi. Ni nayo nasenga, nabwiye Imana ngo nkuraho impano 3, kandi zo yazinkuyeho zari nyinshi, mbese ukabona zira ni imikoroga no muri njye. Tizikureho zireka bene impano zijyazo zo gusenga, ugahita umurozi wese ukamumenya, ahantu hose bateze ibirozi hose barahabona. Ndebe iyo stress kugenda ahantu hose ngikiriye, wanyura hariya muri korose ngikiriye, wagira nakavu. Ndavuga ati ibi ntabyo gikeneye. Impano imwe yo kwizera kuzuye, Imana irabimpa. Ibyananiye gushoboka mfite izo mpano nzikoresha, byashobotse nkoresha impano yo kwizera. Bivuye mu ijambo nasomye ngo ibigaragara byose byavuye mu bitagaragara, bitamenya ko mu busa bwawe ariho hahishe ibyawe bifatika bigomba kuremerwa. Aho hari ubusa. Nimuhaguruke dusenge. Zamura ibiganza tubwire Imana ngo dukeneye kuzamuka. Tumaze iminsi hasi, tuzamuke tujya ahandi Imana ibona, tubasha gukurura ibidakururika, tubasha kubona ibitabonwa, tubasha kwemera ibitemerwa. Mana mu izina rya Yesu, iri torero rikeneye imbaraga zawe, iri torero rikeneye guhishurirwa Kristo, iri torero rikeneye kuzamuka.
shimwa Yesu. Kuri Imana ihagaze muri ryo, ndakubona muri ryo, ndabona ubwiza bwawe muri ryo, ndabona igitinyiro cyawe kitararivamo, ndabona presence yawe itembera ijojoba ahantu. Lele l'enfant atua. Zamura abo bantu bisanga ahandi hantu mu mbaraga z'ubwiza bw'Imana. Yohana yarazamutse, Paulo yarazamutse, Petero zamura n'aba bantu mu izina rya Yesu. Twisanga ahandi hantu, duhishurirwe Imana, tubona kwera, tubona imbaraga. Isi y'umwijima tuyibure, dutangire kumva amajwi, inuma zijwigira, beura ikinguke, abana b'Imana buzura ubwiza. Relelelelelfa. Ubahindura ibitangaza, hanyuma ari bo bazaza bakora ibitangaza. Ubakomeze, nabo bazakomeza abandi. Ububake, nabo bazubaka icyubahiro cyawe. Lele la kanfoa rikaya lelanfoa. Aye, subira uzuza ubwiza bwawe muri iyi nzu. Aye, dore amasezerano amanitse muri iyi nzu y'ibyo wabavuzeho. Lele la kaya, wabemereye revival ngiyi iraboneka hejuru yabo, wabemereye ikirere gikomeye. Yes. Yes. Wabemereye ubwiza buruta ubundi, ndetse wanababwiye kuzabagura bakaguka bikarenga. Ayi, bazamure mu mwuka, hanyuma n'ibindi byose bizamukiremo. Bazamure mu mwuka, hanyuma n'ibindi byose bizamukiremo. Igaragaze Yesu we, bimenyekane kuri Imana muri aba. Ndabona ukuboko kuzahura, ndabona ukuboko kuzamura. Yesu. Yes. Shimwa Yesu, shimwa Yesu, shimwa Yesu. Likaya fonega, lela kaya. Yes. Shimwa Yesu, shimwa Yesu. Shima ko kuboko kwawe kuri hejuru y'iyi nzu. Shima ko amaso yawe akireba muri iyi nzu. Ndabona amaso yawe areba ino nzu. Yesu we, bahinyota batigeze bagira, bahinyota batigeze bagira. Imbaraga z'Imana zifata aba bantu, bazamuke ku rwego rukomeye, batangire kubona ibindi ibirenge byabo byaka imiriro. Buri wese ajya muri speed ikomeye, kubaha Imana, kuyikorera. Yesu we, Yesu we. Ni wewe Mana yacu gusa. Shimwa Yesu, shimwa Yesu. Moto wa Bwana lalela kamfua atua gale la kaya. Yesu rakoze.